umva ijwi ry'umwuka wera, umva icyo Imana ivuze, umva icyo data avuze. Data aravuze ngo aje kuguhuza n'umuntu w'umumaro. Sopini mando de grace ceremony dry. Umuntu w'umumaro, uwo muntu w'umumaro uramukeneye. Umuntu w'umumaro ni Kristo, umuntu w'umumaro ni umwuka wera, umuntu w'umumaro ni ijambo ry'Imana ryaza mu bugingo bwawe rikakubatura, rikakuvana mu byaha, ryarangiza ko kugira ngo utabarwe. Iyera itanga itegeko kugira ngo urengerwe, iri mu ijuru itanga itegeko kugira ngo ubone ububasha bwayo ku kibazo cyawe, ku rubanza rwawe, ku ntambara zawe, ku marira yawe, ku bupfubyi bwawe, ku bupfakazi bwawe. Imana itange itegeko ryo kukurenganura mu izina ryande rya Yesu. Ndasaba Imana ngo yohereze marayika, yohereze umuntu utanga itegeko kugira ngo urenganurwe mu izina ryande rya Yesu. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Mwene data ukeneye umuntu, mu buzima ubayemo ukeneye umuntu, muri situasiyo ubayemo ukeneye umuntu. Kare yambaze nkwibutse neza, nta muntu udakenera umuntu. Naeka nirihimbazwe, haleluya, yuko turi abana b'ikiyemwe b'Imana, haleluya. Mperutse kusoma ijambo nanone riramfasha, rifasha umutima wanjye. Ijambo riri mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, ibice bitatu umurongo wa mbere, hari amagambo nakunze cyane, yaramfashije cyane. Yaravuze ngo Abayuda barusha iki abandi? Bibiliya ivuga ngo babarusha muri byose, kuko babitse ibyavuzwe n'ikiyemwe. Reka tubasuhuze mwe muri state zitandukanye, ni ukuvuga abantu bari muri Australia, hari abari mu Bubiligi, ndabizi bishuti zacu baduhamagara, hari n'abantu bari muri uyu mujyi wa Dubai. Bakomeza kutwandikira batubwira ati rwose turakurikira 5/5, ariko kandi ntabwo turi burenze ingohe abantu bari hano mu mujyi wa Kigali, ni ukuvuga ngo ni mu Rwanda, Kapara hano hirya, nabo abangaba hano za Kabare bose baravuga bati muri abantu bacu cyane, mwagize neza. Ariko ntabwo turi bwirengagiza abantu bari hano hirya Congo Brazzaville, no kuvuga hari n'abari Kinshasa muri iyi mijyi itandukanye, ariko muri South Africa ho ndatekereza ko irembo ryera wagira ngo ryahashyize icyicaro. Reka suhuze uyu mwene data abahani Bujumbura, akunda gukorera hano kwa Siyoni. Abantu bakunda kujya Bujumbura barahazi, ni ahantu bategera amatagisi, bafatira imodoka, bakunda azwi ku izina ryitwa WhatsApp. Ni umuntu Imana yagiriye neza. Ariko ntatinze aho ngaho, ndagira ngo nkwibutse gukora subscribe, tugize umugisha wo kubana n'umuhanuzi ukomeye Imana ihagurukije. Ni umuntu Imana ikoresha ibitangaza. Tumuzanye ku irembo ryera kugira ngo winjiremo igitangaza. Ndashaka ko umukurikira ukaza kumva icyo Imana yateguye kugira ngo ugire. Ndaza kuguha uburyo ushobora kuguhuza nawe kugira ngo agusengere, kandi ndabizi ko igitangaza kizakoreka. Murabizi ko abantu nzana hano ku irembo ryera ni abantu nizeye, ni abantu mba nzi ko bafite ubuhamya kandi n'amavuta y'Imana. Reka atangire abasuhuza, hanyuma yinjire mu ijambo cyangwa se mu by'Imana yamuhaye. Karibu. Arakoze cyane Sipiriyani, Imana iguhe umugisha kunyakira ku irembo ryera TV. Nk'uko mubizi, amazina yanjye nitwa Nkundabenshi Jean de Dieu, ariko bakunda kunyita Simba wa Yuda, niryo zina abantu banziho cyane, Simba wa Yuda. Ndi umukristo rero, ndi umuvugabutumwa. Nshimiye Imana kongera kugaruka hano ku irembo ryera TV. Ubushize nagiye mbona komanteri z'abantu bagiye bampamagara, bambwira bati Simba kutagaruka ku irembo ryera TV, mwongere uduhe kuri bwa buhanuzi. Nagarutse rero, naje rwose, kandi ndumva Imana impaye ubuhanuzi bwa buri umwe wese, kugira ngo wumve umunezero, wumve amavuta, wumve ibihe byiza, wumve Imana iri mu buzima bwawe, wumve Imana ikuzengurutse imbere ndetse n'inyuma. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo twihusire nsabe Sipiriyani adusomere ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Yesuwa, ibice 5 umurongo wa 3 wa 13. Yesuwa ibice 5 umurongo wa 13, nadusomere Yesuwa 10, Yesuwa 5 umurongo wa 13 haranditse hati. Ego.
Nuko Yosuwa yegereye Iyeriko. Nuko Yosuwa yegereye Iyeriko. Yubura amaso. Yubura amaso. Abona umuntu uhagaze amwerekeye. Abona umuntu uhagaze amwerekeye. Afite inkota mu ntoki ze. Afite inkota mu ntoki ze. Yosuwa aramwegera aramubaza. Yosuwa aramwegera aramubaza. Mbese uri uwo mu bacu? Mbese uri uwo mu bacu? Cyangwa uri uwo mu babisha bacu? Cyangwa uri uwo mu babisha bacu? Aramusubiza ati hoya. Aramusubiza ati hoya. Ahubwo nje nonaha. Ahubwo nje nonaha. Kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Yosuwa yikubita hasi yubamye. Yosuwa yikubita hasi yubamye. Aramuramya. Aramuramya. Aramubaza ati. Aramubaza ati. Mutware. Mutware. Njyewe umugaragu wawe. Njyewe umugaragu wawe ntegetse iki? Nta gudu. Imana iguhe umugisha. Ndagira ngo ngereho n'indi jambo dusanga mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana bice bitanu umurongo wa gatanu. Yohana bice bitanu umurongo wa gatanu. Yohana gatanu umurongo wa gatanu. Umurongo wa gatanu. Ayo magambo rwose aho ni burundu. Ndumva Imana. Ni Imana. Ndumva Imana. Aha twahageze. Yego. Haragira hati. Hariho umuntu wari ufite indwara. Hariho umuntu wari ufite indwara ayimaranye imyaka mirongo itatu n'umunani. Ayimaranye imyaka mirongo itatu n'umunani. Yesu amubonye aryamye amenya yuko. Yesu amubonye amenya yuko. Amaze igihe kirekire arwaye. Amaze igihe kirekire aza guteye mwe arwaye. Retache kidrare. Eta. Wile minedre. Aramubaza ati. Aramubaza ati. Mbese urashaka gukira. Mbese urashaka gukira. Wile doperi yaje. Umurwayi aramusubiza ati. Umurwayi aramusubiza ati. Databuja. Databuja. Simfite umuntu njugunya mu kidendezi. Iyamazi yihindurije. Yihindurije. Nyiza. Nyiza. Undi antanga kumanuka. Undi antanga kujyamo. Yesu aramubwira ati. Yesu. Haleluya. Bitagombe ibindi bitagombe ya famiye byuka wikorera uburiri. Byuka wikorera uburiri bwawe ugende. Wikorera uburiri bwawe ugende. Ugende rekeraho. Good. Ndafashijwe kandi nanone ndagira ngo ngusangize aya magambo unteze amatwi kusanganyamatsiko ivuga ngo Imana iguhuze n'umuntu w'umumaro. Umuntu w'umumaro mu buzima bwawe. Imana iguhuze n'umuntu w'umumaro. Yesu aguhuza n'umuntu w'umumaro. Birashoboka yuko kuva uvutse nta muntu w'umumaro urabona mu buzima bwawe. Naho ugeze uyu munsi wa none birashoboka yuko nta muntu urabona mu buzima bwawe ukugirira umumaro. Birashoboka yuko wanavutse ariko ugatakaza n'abantu ukabatakaza abantu bakakugira umumaro ukabatakaza. Ariko uyu munsi wa none umva ijwi ry'umwuka wera. Umva icyo Imana ivuze. Umva icyo Data avuze. Data aravuze ngo aje kuguhuza n'umuntu w'umumaro. Sopini mando de grace ceremony dry. Umuntu w'umumaro. Uwo muntu w'umumaro uramukeneye. Umuntu w'umumaro ni Kristo. Umuntu w'umumaro ni umwuka wera. Umuntu w'umumaro ni ijambo ry'Imana ryaza mu bugingo bwawe rikakubatura rikakuvana mu byaha ryarangiza rikagusiga ryarangiza rikagukarabya ryarangiza rikakugira umuntu ukabana n'abantu. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Bibiliya itubwiye ngo iki? Iratubwiye ngo umugabo witwa Yosuwa yegereye Iyeriko ngo yubura amaso abone umuntu umwereke kandi afite inkota mu kuboko kwe. Yosuwa ngo aramwegera agiye kumurwanya aramubaza ngo mbese uri uwo mu babisha bacu cyangwa uri uwo mu bacu. Ngo umuntu arisobanura araba ngo ngenje nonaha. Haleluya. Nje nonaha ngaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Ndagira ngo ubwire ngo ubu nonaha ngaha Imana ikohereza umuntu nonaha. Yesu akohereza umuntu nonaha. Ijuru ikohereza umuntu nonaha. Umuntu ugira ikintu ahindura ku buzima bwawe. Kuko igihe umaze igihe kinini usenga, igihe umaze uba imbere y'Imana, igihe wahamagara Imana, wabuze umuntu w'umumaro, wabuze umuntu uramubura, urasenga uramubura, uraririmba uramubura, uba mu butayu uramubura, inzara irakwica uramubura, ubukene buraza uramubura, utunga diploma ariko ubura umuntu, mbega igihe cyose wabuze umuntu w'umumaro. Ariko aka kanya zone sans somme de droit.
ndagira ngo mwigingire imana cyangwa se guhenda hendera imana ikoherereze umuntu w'umumaro uzaro nahangaha yaza mu gitondo yaza nimugoroba yaze ejo bundi ariko aze nona haleluya talebo nesti for the dry umuntu aze nona hangaha mu buzima bwawe umuntu aze nona hangaha ndakwifuriza ko wahura n'umuntu w'ikiyemwe w'umumaro imana idufashe kandi imana itugirire neza ngo uyu muntu ngo Yesu akimara kumubwira ko aje nona hangaha arangije Yesu aramubaza ngo mbese njye umutware wawe untegetse iki n'icyo untegetse ngo Yesu ngo aramanuka yikubita hasi agize guteyemwe yubamye ndagira ngo imana igire iki gutegekera ijuru rigira icyo ari gutegekera haleluya ijuru rigira icyo ari gutegekera mwuka wera agira ibyo gutegekera ndasenga imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo igira ibyo ishyireho itegeko ndasenga imana yambukije abisiraheli inyanja igacikamo kabiri ikoresheje itegeko ryayo iyera nayo itanga itegeko kugira ngo utabarwe iyera itanga itegeko kugira ngo urengerwe iri mu ijuru itanga itegeko kugira ngo ubone ububasha bwayo ku kibazo cyawe ku rubanza rwawe ku ntambara zawe ku marira yawe ku bupfubyi bwawe ku bupfakazi bwawe imana itange itegeko ryo kukurenganura mu izina rya Yesu ndasaba imana ngo yohereze marayika yohereze umuntu utange itegeko kugira ngo urenganurwe mu izina rya Yesu imana idufashe kandi imana itugirire neza mwene data ukeneye umuntu mu buzima ubayemo ukeneye umuntu muri situation ubayemo ukeneye umuntu kare yambaze nkwibutse neza nta muntu udakenera umuntu buri muntu wese akeneye mugenzi we kugira ngo amubere inyunganizi haleluya ukeneye umuntu mu buzima ubayemo iyo umuntu arwaye akenera muganga imana idufashe kandi imana itugirire neza iyo umuntu ashaka gutega imodokari aba akeneye shoferi ndetse na konvayeri mu buzima bwe iyo umuntu akeneye amazi aba akeneye yuko wasake ihagera imana idusure kandi imana itugire neza iyo umuntu akeneye amashanyarazi aba akeneye korega igira guteyemwe ihagera niyo mpamvu mu buzima bwawe bwa buri munsi ukeneye umuntu w'ikiyemwe w'umumaro imana iguhuze n'umuntu w'umumaro mama imana iguhuze n'umuntu wa musore we imana iguhuze n'umuntu w'umumaro wa mukobwa we imana iguhuze n'umuntu w'umumaro wa mubyeyi we ukeneye umuntu w'umumaro mu buzima bwawe imana idufashe kandi imana itugirire neza imana idusure kandi imana itwiteho kuri irembo ryera ukeneye umuntu w'umumaro umaze igihe kinini usenga usaba imana ibimenyetso ariko umuririmbyi yari aribyo avuga ngo dufite ibimenyetso birenze kimwe bigaragaza yuko imana izatugirira neza haleluya humura mwene data wicogora wisubira inyuma imana irakuzi kandi iragukunda nubwo umaze igihe kinini ureba hirya ukareba hino ukifuza icyakugirira umumaro ariko ukabona nta kiri hafi yawe ariko ndagira ngo nkubwire ngo imana yohereje noneho umuntu w'umumaro mu buzima bwawe Yesu adusure kandi girire neza haleluya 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 ukeneye umuntu w'umumaro papa ukeneye umuntu w'umumaro ye abisiraheli bamajije bagiye gutera Yeriko bari bakeneye umuntu w'umumaro igihe Yesuwa yahabwaga amasezerano yuko abisiraheli bazazenguruka bucece ariko yagizemo akantu k'ubwoba agiramo akantu ko gushidikanya ariko Yesuwa ngo arikomeza ngo igihe yikomezaga nubwo yari afite ubwoba bwinshi cyane mu mutima we ijuru ngo riba ryabibonye ribohe rereza umuntu ahageze ubwoba burashira Yesu ayumva ko urugamba noneho ari ngombwa ko bakwire kururwanda bakanesha abanzi babo mu izina rya Yesu nawe kugira ngo uneshe abanzi bawe imana nikoherereza umwuka wera imana nikoherereza imbaraga data nagira uko abigenza nahindura ibintu kandi birahinduka data afite imbaraga yoherereza abera kugira ngo babashe kunesha mu izina rya Yesu nawe ndakwingingira muri Kristo Yesu ngo uhabwe umuntu w'umumaro mu buzima bwawe ubasha gutuma utinyuka ibyo wari waratinye ubitinyuke mu izina rya Yesu imana idusure kandi imana itwiteho muri byose haleluya bibiri tubwiye ngo iki mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ku bwanditswe na Yohana ibice bitanu umurongo wa gatanu iratubwiye ngo mu bice bitanu iratubwiye ngo hari umurwayi wari umaze imyaka 38 arwaye
ariko kidendeze uyu murwayi ngo igihe yarahamaze cyose ngo nta muntu yari yarabuze umuntu umujugunya mu kidendeze ngo yamaze yihindurizaga ngo abandi babaga bafite abantu ngo barabazanaga ngo bakabatanga ngo bakabutanga kujya mu kidendeze ariko ngo umunsi umwe ngo yasahanyuze ngo amenya yuko uyu murwayi amaze igihe kirekire ageze guteye mwe arwaye shuti yanjye ndajya ngo utangarize nkubwire ngo Yesu yitegwe kumenya ibibazo byawe Yesu yitegwe kumenya amarira yawe Yesu yitegwe kumenya intambara zawe nubwo zimaze igihe kirekire ntago yasabyitayeho nubwo wabuze umuntu ugufasha uwo muzigo wawe nubwo wabuze umuntu ugufasha uwo mutwaro wawe nubwo wabuze umuntu ugufasha ibyo bigeragezo byawe nubwo wabuze umuntu ugufasha ubwo bupfubyi bwawe nubwo wabuze umuntu ugufasha ayo madeni yawe nubwo wabuze umuntu ugufasha iyo nzara yawe imaze igihe kirekire Yesu we aravuze ngo atitaye kuri icyo gihe umaze cyose Imana ishimwe Imana yubahwe izina ry'Uteka rihimbazwe atitaye kumaze igihe kirekire urwaye ngo Yesu aravuze ngo dopine mone dry sikidi bini sanso de dry aravuze ngo byuka wikorera uburiri bwawe ugire guteyemwe ugende niwe utanze itegeko atitaye igihe kinini umaze urwaye atitaye kugiye wabuzemo abantu ndajya nkubwire ngo uhagarariye abantu bose ni Kristo Haleluya. Yobu yandika mu bice bya 42 umurongo wa kabiri. Yaravuze ngo nzi uko ushobora byose kandi akibasha kurogoya imigambi yawe yose. Uwo nta wundi ni Kristo. Ni ushoboye byose. Ibyananiranye byose ni ubishoboye. Ibyo waburi igisubizo. Yesu ni ubishoboye. Ibyo waburiye icerekezo. Yesu ni ubishoboye. Ibyo uko wabuze abantu. Yesu ni uhagarariye abantu bo bose imana idufashe kandi imana itugirire neza ndakwingingira muri Kristo Yesu wowe unteza amatwi wowe wumva ukeneye gutabarwa n'ijuru imana ikoherereza umuntu w'ikiyemwe w'umumaro umuntu w'umumaro yaza ari umwuka wera yaza ari marayika w'imana yaza ari Kristo mu buzima bwawe yaza wabuze uko ubigenza haleluya yaza wabuze uko umwifato yaza wabuze hepfo ndetse no haruguru ariko yahagera watabarwa yahagera warengerwa yahagera wakumva usubijwemo intege mu bugingo yahagera wakumva ibyiringiro bigarutse yahagera wakumva amarira wari ufite ashize yahagera yasiga yishyuye amadeni yawe yahagera yasiga arangije intambara zawe yahagera yakirukana n'iki cyorezo cyakwibasiye mu izina ryande rya Yesu yahagera yakirukana icyago cyawe yahagera yakirukana indwara mu buzima bwawe yahagera yasiga abikoze kuko ijambo ravuze ngo niwe ushobora byose Imana idusure kandi Imana itugirire neza ndafashijwe kandi nanone kuko numvise yuko Imana ishobora byose izina ry'Uwiteka nirihimbazwe mperutse gusoma ijambo rifasha umutima wanjye ijambo ni mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ubwo bwanditswe na Yohana igice cya mbere ku murongo w'8 hari ijambo rivuga ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana ubwo turi abana b'Imana ntacyo tukibaye ubwo turi abana b'Imana Imana iratuzi ubwo turi abana b'Imana Imana ibasha kudutabara ubwo turi abana b'Imana Imana ibasha kuturwanirira ubwo turi abana b'Imana Imana ibasha kutuwa bugufi ubwo turi abana b'Imana Imana ibasha kuvugana natwe ubwo turi abana b'Imana Imana iduteza yumva gusenga kwacu ubwo turi abana b'Imana Imana ifite amatwi kumva ibyo tuyibwira haleluya ye ubwo turi abana b'Imana nacyo tukibaye turarinzwe umubisha wacu ntawe izina ry'Uwiteka nirihimbazwe haleluya yuko turi abana b'ikiyemwe b'Imana haleluya mperutse kusoma ijambo nanone riramfasha rifasha umutima wanjye ijambo riri mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma ibice 3 umurongo wa mbere hari amagambo nakunze cyane yarafashije cyane yaravuze ngo Abayuda barusha iki abandi Bibiliya ivuga ngo babarusha muri byose kuko babitse ibyavuzwe n'ikiyemwe n'Imana ndashimira Imana ko twebwe turi depo z'Imana tubitse iby'Imana yavuganye natwe tubitse iby'Imana yaduhaye hari iby'Imana yaduhaye Imana yaduhaye umwana wayo yaduhaye ijambo ryayo yaduhaye umwuka wera yaduhaye ibyo byose niko nanone mu Baroma aherutse kuvuga nanone arabanga ubwo yamuduhaye izaburite kumuduhana n'ibindi byose ndashimira Imana ndashimira Yera yuko yaduhaye Kristo ikaduha byose haleluya izina ry'Uwiteka nirihimbazwe wowe
uteza batwe imana iguhuze n'umuntu umumaro imana iguhuze n'umuntu wo kukurwa wagufasha mu kigeragezo urimo mu ntambara urimo mu mariro ufite ayiwe imana iguhuze n'umuntu umumaro imana iguhuze n'umuntu wawe haleluya umuntu wawe arahari ya umuntu wawe arahari yagusura mu gicuku cyane injuru yagusura ku manywa yagusura nimugoroba yaza aje mu gitondo yaza muri uku kwezi yaza muri uyu mwaka yaza mu mwaka utaha ariko uwo muntu azi atopeza la bosika tole fose drama andiko ze dry andiko ze mine for the dry imana ikuzanira umuntu w'umumaro uwo ngo warakenewe mu buzima bwawe izina ry'Uwiteka ririhimbazwe nanjye nkeneye umuntu w'umumaro nanjye nkeneye umuntu umfasha nanjye nkeneye umuntu unyitaho mu izina ryande rya Yesu umuntu w'umumaro haleluya yaza ari marayika yaza ari Kristo yaza ryaba ari ijambo imana ikoherereje kugira ngo bashe kuva mu buzima urimo kugira ngo ubashe kuva muri situation urimo izina ry'Uwiteka nirihimbazwe ndakwingingira muri Kristo Yesu nimba ari indwara ufite imana yohereza umuntu urambika ikiganza kuri iyo ndwara yawe mu izina rya Yesu nimba ari n'ibyaha ufite ijambo ry'imana rimanukire mu bugingo bwawe ryirukane ibyaha biri mu buzima bwawe niba ari amadeni ufite imana yohereza umuntu w'umumaro ubasha kugufasha kugira ngo iryo deni ryawe rirangire kandi umuntu w'umumaro uruta abandi bose ni Kristo dusenge Imana yera y'imbaraga mwese mbifurije kwakira ijambo ryera ry'Imana Mwami Yesu Kristo ndaguhimbaje muri byose kuko uri Imana ikomeye uri Imana yaduhamagaye uri Imana yadutoranyije nyamara Yesu arwana urugamba yarakeneye umuntu w'umumaro Mose amaje kuvugana n'Imana yarakeneye Aroni Dawidi ajya kwica Goliyati yarakeneye Yonatani ayiwe kugira ngo azabashe kwicara ku ntebe y'ubwami bwa Isiraheli ndashimira Imana yuko mu buzima bw'abakoreye Imana bose buri muntu wese yarafite inyunganizi Kristo nawe uza mu isi mwivuga butumwa warukeneye Petero na Yohana ndetse na Yakobo kugira ngo bagufashe gusenga haleluya ndetse n'abandi bose natwe Petero yarakeneye umwuka wera kugira ngo abashe kuguhamya nanjye niyo mpamvu nkwinginze Kristo nkunyereze umwuka wera mbashe kuguhamya mbashe kukuvuga mbashe guhanura mbashe gushira amanga mbashe kubwira abantu butumwa bwiza hirya no hino ku isi data ndaguhimbaje data umve gusenga data ninginze kugira ngo data umve kwinginga mwami uwera wa Isiraheli Eliya yarakeneye Elisa mu buzima bwe kugira ngo Kristo abashe gukomera mu izina rya Yesu Abisiraheli barwana n'abamidiyani bari bakeneye Gideyoni haleluya data ndaguhimbaje muri byose yo izina ry'Uwiteka ririhimbazwe umugabo witwa Adamu ari muri Edeni yarakeneye Eva Mwami Yesu ndagushimiye kwabo bantu bose Mwami Yesu Kristo bari bakeneye umuntu w'ikiyemwe w'umumaro izina ry'Uwiteka nirihimbazwe haleluya wa mugore w'umushinwa mu kazi yarakeneye Elisa kugira ngo amuhanurire azabone umwana nta muntu udakeneye umuntu w'umumaro Imana iguhuze n'umuntu w'umumaro aho yaturuka hose aho yava hose umuntu w'umumaro aze Imana imunyoherereze aka kajya ndamukeneye nawe urabukeneye nawe uramushaka Imana iguhuze n'umuntu w'umumaro aho yava ku mugabane w'i Burayi aho yaba atuye hose yaba atuye mu majyepfo y'u Rwanda yaba atuye mu majyaruguru y'u Rwanda yaba atuye iburagirazuba n'iburasira bwaryo uwo muntu w'umumaro aze mu buzima bwawe haleluya akagari yaba atuyemo kose umudugudu yaba atuyemo wose uwo muntu w'umumaro aze mu izina rya Yesu ndashimira Imana ko itegekesheje itegeko ryayo nguhure n'uwo muntu kandi guhuze nawe none ahangaha nimubyakire mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu Yesu amena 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 murakoze nk'uko mubizi amazina yanjye ni yayandi ariko bakunda kunyita Simba wa Yuda hanyuma nomero yanjye ya telefoni ni 078 78 53 91 ndasubiramo 078 78 53 91 hanyuma Tigo yayo ni 072 78 53 91 uwashaka ko tumufasha gusenga cyangwa tukamuha n'inama yampamagara kuri iyo nomero cyangwa akanyandikira kuri WhatsApp zose ziri kuri WhatsApp Imana ibahezagire ibahereza umugisha mu izina rya Yesu Kristo Yesu amena